Igicamunsi cyiza ku bakunzi ba Freedom Claude Official. Muri aka kanya tugiye kubagezaho ibyaranze imikino muri weekend. Mbere na mbere turahora ku ikipe yacu y'igihugu Amavubi. Ikipe y'igihugu yacu Amavubi ubwo yari ifitanye umukino na Benin, ndetse turanyarukira hirya no hino muri Afurika turebe uko African National Championship yagenze. Noneho turanyarukira no muri Premier League na La Liga muri Espagne kugira ngo tugeze ku bakunzi bacu ibyaranze weekend n'uko byifashe. Mbere na mbere duhuriye ku ikipe y'igihugu cyacu Amavubi, yiteguye neza, tubifitiye icyizere nk'abakinnyi, nk'abafana, ndetse n'abafana biteguye nabo twitegura kujya kuyifana. Ariko urebye ikintu cyatubabaje twe nk'abantu bose bakanguriye Abanyarwanda kujya kureba umupira w'amaguru w'ikipe y'igihugu yacu Amavubi, ntabwo ari ibintu byadushimishije ko abafana bari bakeya cyane, ariko nta kundi ni ukwihangana. Ubwo faiblesse cyangwa se intege nkeya aho zabonetse umutoza yarabibonye, agomba kubikosora, ndetse n'abakinnyi nabo babibonye bagomba kubikosora. Ku wa kane noneho nta niyonka tuze kwifana saa 12 kubera yuko hari imikino yindi ya kabiri yo kwishura. Nubwo u Rwanda rwakiniye mu Rwanda, rwari rwakiriwe na Djibouti. Ubwo ku wa kane saa 12 niho natwe tuzakira nk'Abanyarwanda, tuzagende niyonka rero kugira ngo turebe nako twavana kuri Djibouti amanota. Résultat yavuyemo rero, u Rwanda rwatsinzwe igitego 1-0, nta kuntu rutageze rwihagazeho. Ariko nk'uko mwese mubizi, u Rwanda rwari rwasuzuguye cyane iriya kipe ya Djibouti, ariko Djibouti ntabwo ikiri ya yindi. Djibouti yarahindutse. Djibouti ifite abakinnyi bamwe b'Abagande, ikagiramo abakinnyi b'Abarundi, ikagiramo abakinnyi batandukanye hirya no hino. Niyo mpamvu rero tugomba kuza tugira ukuntu tubyitegura. Tunyarukiye mu yindi mikino uko byagenze, ku itariki ya 26 naho habaye umukino wa Lesotho ikina na Namibia. Lesotho yaje gutsinda Namibia igitego 1-0 iwayo. Noneho kuwa gatandatu muri AFCON National Championship, Djibouti nk'uko twabivuze mbere yatsinze u Rwanda igitego 1-0. Sudani y'Amajyepfo itsinda 2 Kenya ku busa. Zimbabwe, Eswatini cyangwa se Swaziland yayitsinze nayo ibitego 3-0. Sierra Leone nayo yatsinzwe ibitego 2 na Libya na Liberia 2-1. Sudani itsinda 1 Tanzania. Ubwo niyo mikino yabaye ku itariki ya 26 ku itariki ya 27 muri African National Championship. Tugiye muri La Liga Santander, shampiyona yo muri Espagne, nayo yari ikomeye cyane, imeze neza kandi iryoshye. Hari umukino wabanjirije iyindi bita El Clasico. El Clasico rero yari iryoshye cyane, imeze neza, aho Barcelona yaje kwihanangiriza Real Madrid yitsinze ibitego 4-0. Ibyo bitego bya Barcelona byashimishije abafana bayo, kuko ntayo mukino yonyine yabaye yonyine kuri uwo munsi. Rayo Vallecano nayo yatsinze, yatsinzwe na Villarreal ibitego 2-1. Rayo Vallecano nayo itsinda Deportivo Alaves igitego 1-0. Las Palmas nayo yatsinze igitego 1 Girona. Nk'uko twabibabwiye kare, Real Madrid ku mukino wabaye nijoro saa 3 nayo itsindwa na FC Barcelona ibitego 4-0. Dukomeje n'indi mikino yabaye muri La Liga, ku itariki ya 27 Leganes yatsinze 3 Celta Vigo ku busa. Getafe itsinda inganya 1-1 na Valencia. Real Betis itsinda Atletico Madrid igitego 1-0. Real Sociedad itsindwa na Osasuna ibitego 2-0. Tugiye muri Premier League, shampiyona ikundwa cyane. Ku isi, Premier League muri England, Aston Villa yanganyije na AS Bournemouth igitego 1-1. Brentford itsinda ibitego 4-3 Ipswich Town. Brighton and Hove Albion yanganyije na Wolves ibitego 2-2. Manchester City itsinda igitego 1 Southampton. Everton nayo inganya na Fulham igitego 1-1. Ku itariki ya 26, ku itariki ya 27 muri Premier League hakomeje imikino nanone. Ikipe ya Liverpool ya West Ham United yatsinze ibitego 2-1 Manchester United. Haza Chelsea itsinda ibitego 2-1 cya Newcastle United. Crystal Palace itsinda igitego 1-0 bwa Tottenham Hotspur. Noneho umukino karundura, umukino abantu benshi bari bategereje, ni umukino wahuje Arsenal ndetse na Liverpool, aho byaje kugwa miswi bitsindana ibitego 2-2. Inshuti bakunzi ba Freedom Code Official, muri aka kanya kuko tubabwiye uko ingingo z'ingenzi zaranze weekend byagenze, turabashimiye kugira ngo mukomeze mwagure umuyoboro wa Freedom Code Official kugira ngo dukomeze twamamaze ibikorwa byanyu n'aho tugeze hose, nimwe tubikesha. Tubasabye kugira ngo mudukorere subscribe, mukore share, ndetse mutange like na comment kugira ngo umuyoboro wacu ukomeze utere imbere. Turashimye kandi mugire igicamunsi cyiza. Murakoze cyane, umunsi mwiza. Sawa, murakoze.